Telefone irasona, imvura hano iri kugwa. Ngangi yawe umuvura itembana. Ayiwe ndamenya nerekeza he. Ukaragira hese sha? Urabeshya. Ninde se wagukaragiye? Reba gato. Iki? Reba uru rusatsi ni siporo neza neza. No, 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 no. Irava he. Ayiwe, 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 ayiwe. Ayiwe, ayiwe, ayiwe. Ayiwe ndamenya nerekeza he. Ayiwe, ayiwe, ingagi ibona irava he. Bite se bro? Isabwe. Ariko man, ndabona bisa nkaho ari ahantu nkuzi. Aheza ahubwo wahitanye. Ahubwo si ibyo ngibyo tubyibonere man. Hari ikintu nshaka kukubwira. Ndabona mu rugo bagigiye. Nkaba nabuze ahantu ndara, ntabwo uno munsi wampa ku icumbi se. Aha urenze imikuku yose n'iyi migezi yose ariko uje kurara iwanjye. Ahubwo se mu rugo ni muri rogi ku buryo yararubonetse wese. Subira iwanyu sha. Cunda saa shubira iwanyu, ambuka iriya migezi. Umva se bro, urahitamo ibintu bibiri, urampa icumbi cyangwa ubure ubuzima bwawe. Musaza nibyo se byari birimo iby'icumbi wansabye n'ibiti n'amababi byari birimo. Tugenda ariko ubutaha nongeye kumuca icumbi. Gusa sinahasi ukaryama se ngaho tugenda. Nuko uvuze. Ah, reka nze kumwereka. Mfata agasura, mbese njye turata duserebura.